Ukaza mutigeze mumamagara, ari wowe utamamagaye na mama utamamagaye, uje ubundi uje mu buhe buryo? Ese mama, nzi ko imushushubirikanya hano, sinajyaga nza nkanarara nataguhamagaye. Ibyo nyine ntabwo bikindeba, hari kera. Naje gusanga mushobora no kuba muri mu bantu basenyera urugo. Ya mama, nzi ibyo nifuza ko wubaka urugo rwawe rugakomera, niyo mpamvu narinje kugira ngo dukomeze dusengane. Dore ndimo nkora hariya hirya, bigejeje aya masaha natarataha, kandi akazi igomba kugatangira saa 11. Ubu nari kuva i Nyarubingo saa 11, naba ntangiye akazi koko mamanzi. Ndakubwiye ngo nta mushyitsi nshaka hano, mugende ushaka ahandi. Uyu munsi ndarara, ubyihanganire, n'umunsi ngomba kurara, nta kundi kuntu biri bugende. Hano ntabwo ari muri lodge, wari kuba wagiye gushaka lodge iyo uri buraremo. Hano ntabwo ari muri lodge, hano maze no kubona ari agasuzuguro n'umugabo kwirirwa abona bene wacu bikuraha bikuraha bikuraha. Uzi ko kuva twabana hano hageze mushiki we rimwe, ariko mwebwe buri kanya muza nk'abinjira mu ntuze mu kisimu. Ndavuze ngo umugabo wawe nta kibazo abifiteho. Ubizi ute se? Ni wowe ugifite. Murararana se? Hano ntabwo ari lodge twubatse, ntabwo ari lodge twubatse aha ngaha. Uyu munsi nta bashyitsi nshaka, uyu munsi ni umwihariko wanjye n'umugabo wanjye, nta wundi muntu dushaka ko atuvangira. N'ikimenyimenyi, matera z'abashyitsi nazimeshe zose. Urarara hasi se? Genda, nta mushyitsi nshaka uyu munsi, ni akanya kanjye n'umugabo wanjye. N'umunsi mbabarira, mbabarira, sinava i Nyarubingo ngo nze ndare ngere hariya mu gitondo saa 11. Ngize amahirwe mbonye akazi, mbura aho kurara koko. Mbabarira irya none, yenda ubundi nziyanje nibanaduhemba nzajya nshaka iyo lodge, ariko ndare hafi. Mbabarira urw'uyu munsi gusa. Twumvikane, warara hanze ntibindeba. Icyo ntagushaka ni uko papa Manzi ari bukingure urugi akagusanga wicaye muri salo ye. Urara hanze, urara hehe, ibyo ntabwo bindeba. Icyo navuze ni uko ntashaka kurara hano, uri kunyumva? Nagusabye imbabazi. Oya, ndakwiyamye, ndabiyamye. Uyu munsi mbese ubu mwumva akazi koko mamanzi? Ntabwo bindeba, nese urampahira uri umugabo wanjye se? Ntabwo ibyo bindeba, ushaka ugahomba. Iyo mico usigaye warize. Genda urare ku ishansiye niba uri umufundi. Genda urare ku ishansiye niba uri umufundi. Nibyo unyifurije nka musaza wawe? Musaza wanjye. Ndagiye, ariko ibi bintu uzabibazwa. Umuco wacu nawe wigeze wigera uwo muco n'uwo ngo utangiye gufata. Mamanzi, ndagiye, ndagiye, ariko ibyo uzasigara ubitekereza. Wagiye se, ntacyo bimbwiye. Mugende nimwe muza kumbuza umutekano n'amahoro, mugatuma nica gahunda zanjye niteguriye. Nimugende. Halo, uraho Faustin? Amakuru se? Ntabwo niwe mu rugo ubu ngubu, nibwo ndimo mva ku rusengero, nagiye mu nama. Nagiye mu nama, ubu nibwo ndi hafi rwose yo kugera mu rugo aho ngaho. Ngo iki? Usanze yarakaye se? Iki? Mama Manzi. Mama Manzi rwose niko bwa mbere nakamubona icyo ngiyo ngiyo. Ntabwo nari musanganywe n'ibyo burya. Ni ugukomeza umuntu agasenga Imana akareba ko yahinduka, ariko nawe burya yabifite umujinya rwose. Oya, ni uguhora mu rugamba urabizi. Ariko uko byaza kose nta kundi nyine. None se ntabwo ukije mu rugo byarangiye? Byarangiye ubu nanjye natangiye gukodesha akaroni n'uburyo uzajya nzaba ndimo nkorera hafi aho ngaho. Ibyo biragatsindwa, ibyo biragatsindwa, nta mpamvu zo gukodesha rogi. Niba wamaze gutanga y'uyu munsi, ejo uzazinduka umugoroba uzaza urare mu rugo. Ntabwo ibyo ndabivuga niho nawe ningera mu rugo, ntabwo ibyo bintu byashoboka. Sibyo? Oya humura, humura, ndavugana nawe rwose, nta mpamvu zo kujya kurara inzu igana kuri afite rwose, urumva wajya kurara hanze. Oya ntabwo ushoboka. Sibyo? Reka nze ndavugana nawe ndenda kugera mu rugo rwose. Yego, kandi urakoze, urare neza disi rwose, ntabwo ibyo ngibyo byari byigeze bibaho, ariko ihangane ubwo sinzi wenda icyo cyaba cyamuhinduye, reka ndaza kukubwira. Sawa. Bibaho se? Namusize mu gitondo yishimye yizihiwe. Nani hararumu? Sinamanzi ko ahise ampamagarara. Eh? Aro, aro. Oui chouchou. Wiriwe chérie. Manzi buriya ko mubona kuriya azi ubwenge, ntabwo ashobora kukubwira ibintu se yakoze, ahubwo ngewe ni ngewe wagace ukambaza ibibera muri uru rugo, si n'umupanga w'iwanyu haruguru, byose biza mbireba. Karakana nako ni agakeca n'inkasi, nta kintu kambwira. Yakubwira iki se Manzi? Ngaho se mpinkuru muri makeya twumve uko ibintu bimeze hano. Nturebe ukimara kugenda wa munsi umara kuva aha ngaha, haje umukobwa wagiye ari kuwa mbere, haje umukobwa uwaje kuwa kabiri, haza undi utari wa wundi wo kuwa mbere. Ndumva neza neza nagusigaye mu gitondo rwose ukivuga. Ameze neza nta kibazo rwose. Ni byiza numva se bi. Hoya ndi mu nzira ndaje rwose, mu minota nk'ingahe ndaba ngeze aho ngaho mu rugo. Ndeka ngeze hafi yo mu rugo, ndi hafi rwose, ni mu minota nk'ingahe dore ngeze ko kwa Nyarutoki rero hano ku muturanyi. Nibyo se? Ariko noneho uyu munsi ufite keya disi mama. Uzi ko neza ni? Urabona ko umugoroba uradufashe ibyo nyine, ariko sinari mperutse kunywa icyayi rwose aho mu rugo, sinzi rwose siko wahindutse koko umugore mwiza. Ubu uzi ukuntu bigenze, mpagaze ahantu hamwe kugira ngo rwose naza kugira irindi jwi ryitambikamo ukagira ngo hari undi muntu turi kumwe. Ubu ndanezerewe cyane mu by'ukuri, ngiye kuza mu rugo sinzi mbe nari ntewe, simbizi nako urumva ko nari ngize ikibazo yuko wenda nasanga hari ikibazo wagize. Ndi kubona hakonje hameze nabi, banguka rwose. Nzira ndaje rwose, mu minota nk'ingahe ndaba ngeze aho ngaho mu rugo. Noneho reka nkubwire, teka ku gacyayi rwose ndaza mpita nkanywa uko kaba kameze kose rwose, urumva ni umunezero mwinshi cyane. Urakoze mugore mwiza. Ahubwo kabe kayeregare bungeze kwa Kanyarutoki, urumva ni hafi yo mu rugo. Yego ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda. Yo nibyo disi, ariko se ariko nk'ubu Faustin aba ashaka iki koko? Ahubwo mbona Satani igomba kuzaca muri Faustin, ko mbona ahubwo Satani igomba kuzaca muri Faustin. Arambwira ngo umugore wanjye yarakaye akantera umutima mubi, nubwo nkagira ubwoba. Ubwo ari ukuvuga gutya ngo yarakaye. Ese yaba ageze mu rugo akamutera bikaba byagenze. Ese none Faustin ko ari umwana mwiza, biriya bintu nabyo ko ntabimuzi bora. Ariko se ku buryo yagera mu rugo mama manza agahita amwirukana ushuti huti wese, reka ntibishoboka. Hagiye gukodesha rogi. Inama yewe. Uzi ko mpamagaye nkahita mvuga ati uragiye kunshihura ntaragera mu rugo. Ariko mbega ijwi ryiza ry'umugore wanjye mama Manzi we, ndamukunda. Nongeye kumukunda urukundo rubi. Ahubwo reka nibuke. Anihute ngereyo amiyokiye ko ubwa mbere agiye kunywa icyayi. Ku mugoroba nk'uyu noneho ibyo mbiheruka kera, hashize imyaka kubwa Manzi akiri uruhinja. Azi ufite ubundi we yaragamije iki? Kumbwira ngo umugore wanjye yamwirukanye ngo urugo ngamusoje ngo ngamujongo hanze muzi inyuma y'igipangu. Ibyo bintu simbizi, birimo urujijo. Ariko umugore uri kuvuga gutya, mama Manzi iyo yasetse aba yasetse, ntabwo ibi bintu yabikora, ahubwo ashobora kuba ari ikindi kintu buriya bapfa, niba yanamusoye ashobora kuba ari ikindi kintu bapfa we na musaza we, dore ko umusaza we nawe buriya hari rimwe na rimwe atumvikana na musaza na mushiki we. Ariko se ntajye kureba. Ndaje nkumutegurire. Uyu muti ndaje nkumutegurire, ndawumuha rwose, kuko kugeza izi saha nta yandi mahitamo mfite, kandi umugabo wanjye ndamukunda. Gusa Mana nsenga umfashe uyu muti rwose, ntuze kwangiza umugabo wanjye, kuko ibi nkoze ni urukundo, ni ukugira umugabo wanjye abe uwanjye njyenyine. Mana ndakwinginze rero uyu muti rwose ukora icyo numva nshaka, icyo nicyo ngiye kuwumuhera, kuko nta kundi nabigenza. Burya ntambwiye ko ari hafi, ari mu nzira zara mu kanya ambwiye ko ari hafi ari kuza, reka aze umuha wunywe, nta kundi nabigenza, arawunywa pe, kandi ndabyizeye araba uwanjye njyenyine. Pfa kuba ambwiye ko ari mu nzira ari kuza, ndabizi araza ananiwe, afite inyota, akeneye ikintu cyo kunywa. Bivuze ngo rero uyu mupango ni wo ndawumuha rwose, kandi ndabizi biri bumpire, birampira rwose. Chérie, ni njye? Uzi ukuntu ngukumbuye? Noneho umvugishije kuri telefone numva urukundo rubaye rwinshi. Mfite amatsiko we, oui chérie. Ndabona n'umukobwa wawe yaje kunkingurira nawe. Yo. Baby. Icyayi. Ubundi icyayi gikonje, ndabona wagiteguye. Ayiwe. Urukundo ufite muri iyi minsi ni ukuri. Ibintu bimeze neza. Kanicara aha ngaha mwe. Yewe. Urumva kitameze neza? Cyane. Kararyoshye. Akagera ku nzoka we. Mba nagateguye chérie. Sigaye ibintu biheruka ku bw'amanzi akivuka. Ubwo rero nibwo ibintu bigiye kujya Ariko byatangira. amasezerano Imana rwose yari yabwiye ko izongera kugarura amahoro muri uru rugo we. None Ubu nibwo ibintu bigiye kujya byatangira bikamera neza. Nabibonye byatangiye. Nabibonye sa. Gira nawe kunywaho rero. Oya ya chérie. Njye nari nanyweye, aka niwe nagateguriye. Mwana we. Ubikire yawe. Uravugisha ukuri? Nanjye reka nkasukeyo, utaza no kunshuka ukambwira ngo ntabwo uranywa ugahita ukamara. Basomye. Umva, ngiye kumukubitira ikintu cyitwa umuti, kujya muyoboza telekomande, kujya muterura, umva, kumutereka ku bibero nk'uko nterekaho buresingi. Umva, ni ukumwicaza nk'umwana Kujya muyoboza telekomande, manuka, zamuka, tambika, 12:00 mu rugo. Mana we, Imana irankoreye. Ubaye iki se kandi? Ubaye iki? Mbizi. Ntabwo mbizi ukuntu biri kugenda. Ariko numva nyine Nshishikaje nibyo byari bimpagurukije. Ibyo waruje kureba? Ibyo naje kureba. Ndamutumikiye. Urakoze. Ndabona yashyizemo n'akantu k'agapapuro. Urwo rwandiko yambwiye ngo urwitondere, urusome neza utagira ikintu wibeshyaho. Niko yambwiye. Okay, ndabikora ariko. Gasome nta kibazo. Kanywe nta kibazo. Nkanywe? Kanywe. Sheri. Kararyoshye. Kararyoshye agacyayi. Kanywe. Kanywe nyine. Gasome nta kibazo rwose sheri. Kanywe. Numva mbabara. Ubabara he? Nda mu gatuza. Ariko ni umunaniro birashira. Uba wegamye hano birashira nta kibazo. Uba wegamye birashira. Ahubwo reka menye iryamye hano. Mbe ryamye. Ayiwe mu nda. Birashira. Ndumva mu nda handiye. Mama nzi mbona ko numva bimeze nabi. Ariko birashira da ni umunaniro. Ni umunaniro. Ariko iki cyayi cyari kiryoshye. Cyari kiryoshye byo kurya nanjye nakinyweye. Ya. Nywaye umusamo no kubishaka. Azi ibyo bitumye binkora ko. Niyo mpamvu kigukoze. Ye. Yo. Yo. Birashira humura. Reka da. Byakomeye. Ahubwo se nta kuntu wajya mu cyumba na? Nta kuntu wajya mu cyumba ukaba uruhuka. Numva ko njeje. Uruhuka biraza gushira. Ayiwe. Ayiwe, ariko mwaka nkamare. Mukamaremo tugeze ujye kuryama. Umunaniro waho wiriwe uraza byashize. Tugende ujye kuryama. Ndumva imbaraga zibaye nkeya. Tugende ujye kuryama birashira. Nizere ko uri bukugereho. Gusa ndagiye nanjye ndaza kukuvugisha. Ariko witonde, kondisiyo nashyizemo aho ngaho ubarize ukurikiza. Ndakwinginze Mamanzi, ntuze gukora ikosa, ukore buri kimwe uko nakikubwiye. Mwana we, mwana nisimbuga. Yesu we, uzi ibi bintu ni ibiki ko kuriya mugore yampaye koko? Mwana we ndarikoze kuri kw'Imana. Ese ndabigenza ni koko? Mwana wanjye, use ndabigenza ni koko? Mwana wanjye, use nkora iki koko? Use ndahamagara nde koko ngo azamfashe? Mana yanjye, Mana ndengera iry'uyu munsi, Mana we ndakwinginze, Mana mfasha. Kuko ibi bintu muhaye, reba ukuntu bise biba nonaha. Reba Mana we. Mana niyiciye umugabo, ibi si byo nari nashatse. Mana mfasha nukurakire, Mana we ndakwinginze. Yesu we. Ndakwinginze banguka mu rugo mubwire. Aka kanya ngize ikibazo gikomeye rwose, mbabara ndakwinginze, mbabarira Papa Manzi, mbabarira ndakwinginze. Ni ikibazo gikomeye rwose Papa Manzi, mbabarira ndakwinginze rwose. Papa Manzi ameze nabi, mbabarira uhagere urebe uko ibintu bimeze, mbabara banguka. Ubusohamagara muri gutabaza. Umugabo ameze nabi. Wawe iki cyangwa umuturage? Umugabo wanjye. Yabaye iki? Yabaye iki? Nawe urebere. Nasi ko mbona iyo wagira ngo ni imiti yo gutega imbeba n'ibiki ibindi birimo hano. Ibi bintu niyo kukubwira ngo namwatse 200,000. Wari wambwiye nyine ngo wamwatse 200,000. Muri gahunda nari nakubwiye ko umugabo bitameze neza nshaka kumugira uwanjye njyenyine. Gatumwa duhure ama umuti. Umuti nkuha umugabo wanjye arapfuye. None se umuti wari umuti wari watse Gatumwa se yari uwo kumuvura inzoka, yari uw'umutwe, wari umwatse umuti wo kujyana n'inzoka. Nanga ko utajya wumva. Erega njyewe jya umbwira ibintu kugira mbimenye, ejo utazanjyana mu bintu nzi ko ari ibintu bizima ugasanga binjyanye ahantu habi. Wambwiye ko ugiye kumwaka umuti. Hari agati abagore bajya bihera abagabo. N'umugabo ubona byanze aguca inyuma bitameze neza. Hari agati ugenda bakaguha warangiza ukagaha umugabo, wamara kukamuha umugabo agahita ajya kuri gahunda akagukunda wenyine, agatangira nubwo waba ushaje umeze nkanjye agatangira kujya ubona umeze nk'akabebe, urumva umeze nk'akana gatoya. Ubwo rero Gatumwa nyine yari yambwiye ati mwishyura 200,000 ku gatakame, kuko nabonaga uriya mugabo warabibonaga yaratangiye kujya ajya mu bagore bimaze kundenga, ndawumuhaye aragaramye hariya. None se umuti ko mbona ari amazi? Buriya rero ugomba kubaza umuntu ukamubaza neza. Hari ibintu bibiri, uwashaka kumuyoboza nk'uko umuntu ayobora umwana w'uruhinja. Ndashaka nyine nka kuri uyu muntu ayobora televiziyo akoresheje telekomande, urabizi kuri ukanda nyine nka televiziyo icyo ushaka cyose kikujyana. Njye niko numvaga mbishaka. None se Papa Manzi ubu tuvugana ari mu nzu ari hehe? Papa Manzi araje asanga nateguye icyayi nashyizemo, ndakamuhaye igikora mu mugabo wayarya aragumya aragara, niba ari buzuke niba ari bupfe, ariko ndi gusenga Imana umugabo wanjye ndamukunda, Imana ifashe. Oya buriya rero inzozi z'umushonji ni ifunguro. Ngiye ku bwanjye ubu turi kuvugana ngize Imana yanapfa. Ubu ngubu ngira ngo ngukore ngo ahari sinabikora. None ribi iragutambikana rero. None se umugabo uramwiyiciye, najyaga kugukoraho akaba arafushe, ariko ngize Imana agapfa nkabona ukuntu nanagukoraho nta n'umuntu ugera hino ubanza ujye wanambwira. Umugabo wanjye ntari mu cyumba ameze nabi ngo nze gufatana nawe. Bitari ibyawe ntabwo aba ari ibyawe n'ibyo Imana yari yakugeneye. Ugisha ukuri. None se nimba waraguze imiti inimbe wari uguha wari nyine kugira ngo unyegukane, urambonye. Ubu mfashije iki koko? Icyo ngufashije ngize Imana yapfa tukamushyingura nkagusigara naho iyo ni imyerekezo nawe. Umugabo wanjye kuko yarembye ameze nabi ndetse aha ngaha ari muri iki cyumba cy'aha ngaha ameze nabi rwose. Umugabo wawe niba umugize kuriya mugumane nanjye wazashiduka wanamisha. Oya mbabarira. Ese wambabarira.